Wabyumvise neza mota? Wabyumvise neza. Uyu mukozi w'Imana wamwumvisha ute kuturuka mu Kagarama asengera abantu ababwira ijambo ry'Imana? Nabanje kumva bari mu kuvuga ngo yahanuriye hariya mu busanza. Bari mu guhinga. Ugaravuga ngo ntabwo bazasarura. Nta n'umuteja bigeze bakoraho nta n'uwari. Ibyo bintu byarabaye ubwo buhamya wa baravuga ko byabaye gusa agiye mu ntego hariya mu Kagarama. Nibwo mpagaze nuriya ni umusazi. Ambwira bati ntabwo ari umusazi ni umuhanuzi. Yego. Ubwo rero nibwo ngiye mbaza abantu babimbwira gutyo. Ndimukurikiye muri biriya yavugaga rero ngo ikintu cyaguraga ngo cyaguraga igihumbi kizakigura ibihumbi icumi naho ibijyanye na moto yavuze n'ibintu by'inzara igiye kuzatera ikintu numvise avuga yavuze ko zigiye gutora ingese amezi atandatu kubera guma mu rugo igiye kubaho ikindi kintu rero namwumvise ni uko yavuze ngo uzaba afite itara ryaka riri muri Amerika cyangwa afite icyo arebesha bagiye kuba umutingito ngo ku buryo uri hano ashobora kureba muri Amerika. Waba wabashije kumenya amazina y'uyu muhanuzi? Wakwegera nkawe mwahoranye kuva kare wanamukurikiye. Uyu mukozi w'Imana wamwumvisha ute? Uravugana na MTV Rwanda usanzwe umuzi? Barimo baratubwira ngo niwe wahanuye COVID. Izi nkingo yaraze bano bavuze abantu bajya muri za UNAPO uburyo bagiye kujya barwara inkondo y'umura ubyumvise gute? Ibintu byose avuganye nabi byose warabibonye. Ibyo avuze ngo isukari mujye mwinywera ngo abantu banywa itabi n'inzoga nibo bazongera kurwara diyabete byo urabivugaho iki? Yego kubera abantu bwanze ko ntacyo buriye naho njye ntacyo narenza urawe ndabizi. Ibyo avuze mwitegure ngo guma mu rugo y'amezi atandatu guhera ejo bundi mu minsi iri imbere. Ndo urabyumva gute? Navuze ko ari inama ya cogamu nayo igiye guhagarara. Inama ya cogamu ngo ntabwo izaba. Kiriya urabona ibyo byose byavuze, ibyo iyo nama ya cogamu nitaba urumva zaba aricyo kimenyetso. Wowe ibimenyetso yavuze byo ni byinshi, hari n'iyo guma mu rugo y'amezi atandatu kugeza mu kwa gutangira mu kwa gatandatu kugeza mu kwa cumi n'abiri. Biriya bintu yavuze bijyanye n'ibintu byo gusenga guhera tariki ya mbere z'ukwa gatanu. Bijyanye no gusenga. Yavuze ko muri Bibiliya. Yavuze ko muri Bibiliya bagiye kujya bazishaka uko bazishakaga muri telefone ku ma smartphone bakazibura. Nacyo ntabwo ndagitekereza. Urumva buri wese ashakira kuri telefone uyibure. Nushaka na Bibiliya ntabwo uzajya kuzibura. Nkawe motari numvise wakurikije ijambo ry'Imana uri mu babashije no kumuha kuri ya mazi yasengeye y'urukingo z'indwara zigiye kuza. Yavuze ko n'ibijyanye n'icyorezo cy'indwara ya sida igiye kuza izajya yandura ikica abantu mu minsi mikeya cyane. Ariko njye biba bimeze nk'ibitandukanye nk'ibyo gato. Kuko njye iyo mbonye umuntu urimo kuvuga ijambo nka kare we warivuze ijambo rye ntabwo ryita ijambo ry'Imana ahubwo naryita ibyiriya ntabashije kumenya. Kuko njye we nzi yuko icyo Imana ivuga ibibwira uwo ishaka kubibwira ubu niba yabinyujijemo yabitubwiye. Ariko ubundi mu myemerere yanjye njyewe iyo ndeba umuntu urimo kuvuga ikintu mvuga ko ari we wakivuze. Murakoze cyane, mukomeze mwumve ubuhanuzi bw'iby'Imana idushakaho. Mwavuganaga na MTV Rwanda, ubuhanuzi bwose uyu mugabo yavuze murabusanga kuri MTV Rwanda. Murakoze cyane, mukozi w'Imana, Imana iguhe umugisha. Urakoze cyane, Imana ikomeze iguhezagire. Wakoze cyane, murakoze cyane. Mwavuganaga na MTV Rwanda. Asante sana. Abo gatangiye ikora yutangije isayine na 22 bwemezaga idirisha ya Tanzania bwari butangiwe Kinshasa muri Congo saa tatu na 22 ku isaha bwemezaga ni mu gihe bwongera gutangira saa tanu na 22 ku isaha i Kigali saa tanu na 22 ku isaha i Dar es Salaam Kinshasa saa yine na 22 ayo masaha yose ugakurikirana niko ndetse agenda agira gute agenda ahabwa igihe yakagombye guhabwa igihe ibihe byo mu isi bigenda bisumbana ibihe byo mu isi biba bigenda bisumbane ibyo abantu bikaba bisumbana n'iby'Imana ugasanga iby'Imana bisumba iby'abantu niyo mpamvu rero wasangaga inzira z'abantu ziri ahantu hatagize gute hatari kwerekera mu nzira nziza saa tanu na 22 nibwo ijambo ritangiye insanganyamatsiko ya kabiri Tak tahu nak punya di sana, dia pun masih mahu kono. Kemudian macam itu, saya kena saya ikut dia nak buat apa.
Uceceke mwumve ijambo ry'Imana. Cyari shera cyane bw'abantu bajyaga bashaka ubw'abahanuzi bakabashaka. Ariko mu gihe babashaka bacyose barabashaka ariko ntibagera ntibakageze abo abahanuzi bakashakira. Hari umuhanuzi kera wagize ishyaka, hari umuntu kera wagize ishyaka ryo kuzajya gushaka umuhanuzi. Akajya gushaka umuhanuzi bitaga Elisa n'amane kugira ngo akire ibibembe, n'amane kugira ngo akire ibibembe yagiye gushaka umuhanuzi. Farawo ubwami bwa kabiri, Farawo ubutegetsi bwa kabiri mu Egiputa kugira ngo ajye gukira inzara n'abaturage be, yabanje kujya gushaka Yozefu. Umuhanuzi ukomeye nk'abo ngabo ariho bita agaciro. Hari n'abandi benshi batakagiye bakumva cyangwa batakagiye bavugwa. Mas é